Bo, ubundi papa akimara kwitaba Imana navuga ko ariho uburaya bwanjye bwatangiriye. Uko akimara kwitaba Imana nasigaranye na murumuna wanjye mutoya wigaga primeri na muka data. Gusa muka data wanjye nawe nta kazi yari afite, niko kunyoshya rero uti njye ndyamana n'abagore bakize bampe amafaranga nibura ngo nsubire mu ishuri nkomeze nige ndetse ntunge na murumuna wanjye. Kandi noneho igitangaje muka data niwe wansabye yuko turyamana mbere. Urumva, niwe wansabye yuko tubanza kuryamana mbere njye nawe ngo nibura areba aho bitagenda neza ngo angire inama. Arambwira uti ndi umugore nzi ibyo abagore bakunda cyane cyane ibindi bantu bagore babakire. Uti rero mbere yuko utangira kujya mu kazi njye nawe dukwiriye kubanza tukaryamana tukareba uko ubikora, aho bitagenda neza nkakugira inama ku buryo bano bagore uzabakuramo amafaranga. Urumva? Yego. Ubundi ibyo byose aho byatangiriye kugira ngo nyine bigeraho hose ku ishuri bari bamaze iminsi banyirukanye. Urumva? Kandi aho nigaga nta mwana n'umwe wakoraga ikizami atarishyura. Urumva? Ubwo rero bamaze kunyirukana naratashye ngenda mbabaye cyane. Urumva sindaniyakira kuba papa yaragiye, sindakira ubuzima bubi turimo. Natashye mbabaye cyane kuko nta n'icyizere nari mfite n'ubundi cyo gusubira mu ishuri, ubundi narabibonaga ko amaherezo ari ukurivamo. Nta mafaranga nari mfite yo kwishyura kandi muka data se nawe ntayo yari afite. Ubwo naratashye rero ngeze mu rugo muka data arampumuriza arambwira uti humura haracyari ibyiringiro. Arambwira uti mfite igitekerezo cy'ahantu twakura amafaranga kandi ngo menshi. Urumva? Niko kumubaza uti se ni iki gitekerezo ufite cy'aho twakura amafaranga. Urumva? Arangije arambwira uti hari abagore b'abakire baziranye ngo bamaze iminsi bavuye hanze ngo bakeneye abasore babafata neza muri iyi minsi ngo bari muri vakanse bakabarungura nyine ngo n'abagore yari afite ngo nka batanu babakire kabisa bavuye hanze bari muri vakansi. Arambwira uti bari abagore batanga amafaranga menshi uti ku buryo umushimishije. Arambwira uti wabakuramo n'igishoro amafaranga agaragara ugashinga iduka ry'imyenda cyangwa ukaba washinga resitora. Arambwira uti ibyo bintu nkubwiye mbikubwiye mbizi wabakuramo amafaranga afatika. Nkibyumva ego mana numva birandenze. Namubwira uti mama ntago ibyo bintu nabikora cyane ko nta nubwo mbimenyereye, rero ntago ibyo byo nabikora ntago najya mu bintu byo gupfubura abagore. Niko kumbwira ko yanyigisha. Arambwira uti wowe humura nakwigisha nkakwerekera ukuntu ari abagore tukuramo amafaranga. Arambwira uti cya mbere uri umusore mwiza ufite imbaraga uti wowe humura byakunda uti ibyo utazi byose nabikwigisha uti kandi rega hari abagore ntibaba bakeneye ibintu bya hatari uti hoya baba bakeneye abasore babaganiriza neza babakurakura bakabamara stresse bakaba nyine abwira ngo yego mara nambwiye biteye isoni mbese abwira yuko atari ibintu bikuye cyane. Urumva? Ndagira ndamubwire se kuri kumbwira uti wanyigisha ngaho basi nyigisha muri make numve basi numve uko biba bimeze. Sinarinzi yuko kunyigisha ari ukuryamana nawe. Ubwo nagiye kumva nka muka data arambwiye toke ngaho reka tujye mu cyumba ngiye kukwerekera ibintu abagore bakunda ku buryo uzabasha kubakuramo amafaranga agaragara. Ego naratunguwe ndamubwira ni ngombwa ko turyamana. Arambwira uti se wabimenya gute nyine utari gukora pratike ngo turyamane nyine umwitozo ubimenyere. Uwo mwanya nahise mbivamo nahise mubwira uti hoya ntago ibyo nabikora ntago narongora umugore wa papa niba ari ukunyerekera nta kibazo reka tubyihorere nzakoresha ubundi buryo nshaka amafaranga n'ubundi byose nabyiyumvagamo. Ubwo
naho yarandetse ntiyamatiriza aranyihorera kugeza ubwo dutangiye kujya tuburara tukarya rimwe ku munsi kuko byarangiye nshatse akazi ndakabura nshaka akazi ko muri resitora ndakabura ndavuga uti rero ikintu akazi kaba kibunza gasaba umuntu ufite imbaraga ni akazi k'ubuyede naravuze uti kandi kubaka gake gake ndabizi reka njye mu kiyede nagiye mu kiyede nkajya nkorera 300 ku munsi wenda rimwe na rimwe bikaba 4 ariko urumva ntago be bihoraho urumva igihe rero icyo kiraka kidahari twaraburaraga tukabwirirwa pe ubwo rero ubuzima bwabaye bubi sinakubeshya bwabaye bubi noneho nanjye ndiheba ndeba ukuntu mvuye mu ishuri nari ngiye kurangiza segonderi ndeba ukuntu mvuye mu ishuri nta n'akadiplome basi nicaranye numva ndihebye pe numva ndihebye rimwe rero sinzi ukuntu nari kuganira na muka data turi kuganira mubwira ukuntu mbona nta cyizere cy'ubuzima arangije arongera arambwira ngo ese ubu koko ugiye kuva mu ishuri kandi amafaranga hari yatuma wiga utugiye kuva mu ishuri hano hari abagore bafite amafaranga kugenda gusuka bafata neza bakaguha amafaranga koko ibyo nabyo bikunanire arambwira uti rero uti ijambo ry'Imana aravuga uti n'ubura ubwenge nanjye nzakureka ubwo nyine byihorere utegereze urebe byarangiye rero mubwiye utoke reka tubikore reka undangira abo bagore ariko mu by'ukuri ntago niyizeye pe ntago niyizeye mu bwiza ukuri nzagerageza uko nshoboye arambwira uti hoya abo bagore ni inshuti zanjye baranyizera ntago nshaka yuko ugenda ukansebya ntago nshaka yuko ujyayo rimwe bakaguha ibyo 200,000 bigahita birangira ndashaka buri mugore wese uzajya uryamana nawe azajya yitaba nk'umusazi ku buryo nta n'undi muntu azajya yifuza nyemerera njye nawe turyamane nkwerekere ntago ari ibintu bigoye sha bro byarangiye byemeye narambwiye uti biragoye ariko reka tubikore uko yarambwiye uti ni tutaryamana ntago ari bumuze nabo kuko ngo namusebye arambwiye uti ni tutaryamana nibura ngo manze ndebe uko ubikora ntago ndi buguhuze nawe uwivayo nkwerekere utuntu tw'ubwenge tudasaba imbaraga uzajya ukoresha umugore agasara narambwiye uti nta kibazo tubikore twaragiye tujya mu cyumba ubwo icyumba cyari icya papa ariko mu by'ukuri ngenda bitandimo ngenda numva ntabyishimiye ariko ndavuga uti ubundi reka ngerageze ibintu ari kumbwira ubundi nzara kumbona yenda kunugunura wa mugani twaragiye rero buri nzara ntacyo yatuma udakora tugeze mu cyumba muka data rwose mbona yashishikaye nta soni afite nta bwoba tugeze mu cyumba yagize atya acuranga akaradiyo ashyiramo uturirimbo maze gushyiramo uturirimbo aranyegera ambwira mu ijwi rituje nk'unyongorera arambwira uti ndagira ngo ibintu byose byo kuvuga uti ndi umugore wa so ibyo byirengagize iso ntawe ugihari uti kandi mfura igenda nka se uti ibyo byose byirengagize wumve yuko tugiye kubikora nk'akazi dushaka amafaranga umwanya umugore yahise ansoma bintunguye yahise agutya ahita amfata iminwa atangira kunsoma anahumirije mbese ni ukuvuga ngo nubwo nari ngiye kubikora ntabwo nari mbyiteguye ariko ndavuga uti reka tubikore nanjye nakomeje kumusoma nyine umugani ndabyirengagiza umugore turasomana turyana iminwa ariko rwose mu mutima nkumva biracyandimo pe ko ndi kumwe n'umugore wa papa buri ufite stress cyangwa ibitekerezo byinshi nka gutyo mu mutwe nta nubwo washyukwa ariko nakomeje kugenda nsa nk'ubyirengagiza umugore rwose araza aransomagura ubundi atangira kunyambura imyenda ariko ankorakora nyine umubiri wose ankuramo imyenda maje kunkuramo imyenda umva arankarisa pe arankarisa agerageza uko ashoboye kose nisanga ndi muri mudu noneho nanjye bindimo ubwo muka data rero arangije arambwira uti ikintu cya mbere ugomba kwita ku mugore nimba ugiye guhura n'umugore w'umukire aba akeneye utuntu tw'udukaresi arambwira uti utwo dukaresi rero nta tundi anyereka ukuntu uzajya nkora ku mabere urumva
anyereka ukuntu nyine anyereka ibintu byinshi pe arambwira uti ikindi noneho bakunda kurusha ibindi byose bari abagore ntabwo bakunda abantu babarongora cyane utihoye ubwo arambwira uti gusa urabizi nyine mubwira ntabyo nzi ntabyo nari nzi ntabwo ibintu by'abakobwa njye nari mbyitayeho arambwira uti vayo hano muherekere bro iriya kata yo hasi yo mu maguru ye yarangoye ariko ndabikora mbese nakubwira uti narize yaranyigishije agisha utuntu twinshi cyane arambwira uti ibintu nubikorera umugore noneho wagera kuri etape yo kumurongora rero nabwo ukayimuha kandi akayumva ndakeka ahangaha ibintu bizaba byaciyemo uti ikindi kandi cyoroshye bari abagore n'abasirimu yumvisha uri kubikora mu buryo adashaka arakubwira uti kora gutya na gutya bo ubwo mukadata rero twararyamanye biratinda neza rwose ibyo bintu yari yambwiye na namukorera narabimukoreye gutyo umugore ararangiza amaze kurangiza arambwira uti hari ikintu mbonye kidasanzwe arambwira uti urantunguye uti urongora gutya arambwira uti ahangaho noneho tubaye bakire pe uti tubaye bakire amafaranga twayabonye namubwira utubonye nta kibazo arambwira uti nta kibazo ubwo byarabaye gusa numva nyine mpuzamahano ariko ndavuga uti nta bundi buryo nta yandi mahitamo umwanya twasohotse mu cyumba tuvamo murumuna wanjye muto yatarava kuvoma ubwo tujya muri dushe ndoga na waroga birarangira ubwo mukadata nuko yavuganye n'umugore wa mbere amubwira yuko hari umusore baziranye uzi gukora gahunda amuha nimero zanjye uwo mugore wa mbere aranyandikira arambwira uti twahurira hehe nagusanga iwawe mubwira yuko hano mba bitakunda twari bahandi duhurira ubwo byarangiye ambwiye yuko ngomba kumusanga mu nzu nyine yari akodesheje muri iyo minsi yari umugore ubona w'umukecuru rwose ukuze byarangiye umugore rero ngiye kumureba umusanga iwe mu rugo ariko nakubeshye uri utamenyereye ikintu akantu k'ubwoba n'isoni ntikabura narebaga uwo mugore ngiye kuryamana nawe nkavuga se Imana iyo mugore ungana utya umbyaye kangahe yose ni amafaranga nyine nkumva umutima nago ndi kwemeranya n'umutima wanjye ariko birangira mbikoze uwo mugore rero nageze iwe arabanza aranyakira amaze kunyakira umugore abakuyemo imyenda uwo mwanya baraje arambwira uti rwose umubiri wanjye ndumva uri hoti cyane ndumva nkeneye kurangiza ibiki n'ibiki nta soni baba bagira bene bano bagore baba barabaye mu mahanga reka da niba azi ko yakwishyuye nyine ubwo nta kindi ubwo amaze kwiyambura ibintu byose arambwira uti mbonda guhangahe naramubwiye uti ngewe ayuma yose ndayafata byarananiye kumuca amafaranga kuko naratekereje ndavuga se ni muce ibihumbi ijana gusa ntabwo ari menshi ntavuga se muce 50 ntavuga yari ariko nanone yaba ari make nkurikije uko mukadata yari yambwiye ntavuga se muce desa njye mbura amahitamo ndamubwira uti wowe umpe ayo wumva ushaka umugore yarasetse cyane arambwira uti wa musore uri igitangaza uti niwe musore wa mbere ukora kano kazi mpuye nawe akambwira uti muhitiremo uti ngaho vayo tugende mu cyumba twagiye mu cyumba ewana mfite isoni ariko ngerageza kwikomeza kwihagararaho bimwe bya kigabo nyine nkikomeza umugore ndagenda mukorera neza nka bya bindi mukadata yari yambwiye uko yari yabimbwiye uretse uko wenda uwo mugore we yambwiraga utihera kuri ibi jya kuri ibi nyine mbwiraga ibyo mukorera umugore narabimukoreye urumva turaryamana oya ntago twakoreye aho iyi twarikingiye turaryamana ewana bari abakecuru baba bafite ikintu bita imishyukwe umugore twararyamanaga egumana agasara neza nkabona yagiye mu bicu rero byagenze neza umugore ararangiza amaze kurangiza arambwira uti rero kera nta muntu ujya indongora iturimwe utigenda uryama uruhuke cyangwa nze ngo utekere cyangwa tube tureba na filime cyangwa tube twinywera ibyeri nkubitiye kabiri biriya bihagije
naramubwiye uti katuwe tumwe byeri kugira ngo basi nsinde ni gutekereza ibintu byinshi nuko twarasangiye kugira ngo usishaka gusinda zira na gufata ntago se gufata nyirumva n'umunsi wa mbere nagiye mu kazi numvaga ibintu byantunze ariko ikintu cyantunguye umukecuru yarambwiye uti wa musore we ndagukunze uti ugira discipline ikindi ntiwiyemera mbese aranshima byatari ubwo rero nuko byarangiye umukecuru tuza gukora ituri ya kabiri nahavuye bugorobye rwose nawe urabyumva nabikoraga n'imbaraga zanjye zose kugira ngo umwemeze rero gira amahirwe bigenda neza agiye kunyishyura rero naratunguwe cyane naratunguwe pe ibintu ngiye kubwira wumve ko ari ukuri yanyoherereje 500,000 kuri telefone arambwira uti wakoze cyane ubona rwose nta n'ikintu bimutwaye kuba ayo mafaranga mu gihe numvaga ari menshi ubu byasaga nk'aho nta kibazo arambwira uti wakoze cyane nishimye uti ndetse ni wowe tugiye kuzajya dukorana igihe naje muri vakanse uti kandi ikindi wihangane niyo mafaranga nari mfite ubutaha nzakwishyura neza kurushaho nasohotse muri iyo nzu ye numva ntarimo no gukandagira hasi numvaga wagira ngo ndi nko mu bicu inote ya sensa bro naravuye mu ishuri kubwo kubura 180,000 ubwo ikintu cyose kiba natashye nishimye natunguwe ngeze mu rugo nsanga muka data nawe ameze neza araryoshye yaguze utwenda twiza namubaza se uko umunani ibintu byahindutse amafaranga yakuye arambwira uti rega uriya mugore yagombaga kumuha ya komisiyo ndavuga yaguye amafaranga ya komisiyo ku buryo uguramo imyenda yaguha ayangahe arambwira uti ntabwo nabikubwira ariko nibyo nakubwira kuti tugiye guhindurirwa amateka ubwo niko kumbaza uti byagenze bite ndamubwira nyine mubwiza ukuri mubwira n'amafaranga yampaye cyo koze mukadata ikintu cya mbere yambwiye yarambwira uti fata amafaranga y'ibihembwe bitatu ugende wishyurire rimwe umwaka wose asigara turayahahamo ariko byibuze uvuga uti wicaranye amafaranga azakurangiriza uwa gatanu wose kuko urumva nagomba guhita ntangira uwa gatanu mbo arambwira uti ndaje gukubita umugore wa kabiri uti we noneho sha ni umukire byahatari urumva kuko nari nashyukiwe yankubise umugore wa kabiri umugore wa kabiri nawe tuza kuvugana abwira yuko atajya akoresha agakingirizo arambwira uti dushaka ukuntu twipima ngo afite umuganga wari udupima indwara zandura ninsanga nta kibazo turyamane nagiye iwe mbona abagore b'abakire pe aransuzuma umugore wa kabiri biza kurangira turyamanye nawe turyamanira kuko twari twikingiye twari tumeze neza umugore wa kabiri twararyamanye rero tumaje kuryamana naho bigenda uko gusa we twaranararanye yego umva rwose ibintu bigenda neza urumva ankubita inote ya 700,000 inote ya 700,000 njyewe na muka data turavuga uti reka tuyibike dusare ikindi kintu tuyikoresha ubwo muri iyo minsi nkiri kwenjoyinga nibwo wa wundi wa mbere yundi akagaruka arambwira uti ndagukumbuye nakoze ku mafaranga mu gihe cy'ukwezi kumwe nakoze ku mafaranga menshi menshi ntatekerezaga nanjye ntangira kurya neza ntangira kujya njya muri gym nkakora agasiporo nagenda ituza ribituza ku buryo ukwezi kwa kabiri nari ndi gukorera amafaranga menshi urumva icyiza cy'abagore buriya abagore ntabwo bafuha nk'abagabo umugore ibyo kuvuga ngo wamurongoye neza iyo abonye inshuti ye nayo ikeneye umusore arayigupasa ntabwo ari nk'abagabo gutya ngo ufite umukobwa ngo muryamana ngo ntabwo wifuza ko hagira undi mugabo bahura kujya ubwo rero abagore baragiye bampuza n'abagore b'abakire cyane ku rwego rwo hejuru twakoreye amafaranga menshi ku buryo njyewe na mukadata twaragiye dushinga iduka rinini ku buryo wazaga yaba agiye mu myenda yaba ashaka kujya mu makeup yaba ashaka kujya mu mavuta byose twabaga tubifite buri cyiciro cy'ibintu yaba ibiribwa byose twabaga tubifite ryari iduka rinini pe twaragiye rero tumera neza ubwo hashize nk'amezi abiri hari umunsi rero hari nimugoroba
twari turimo turaserebura turi kwenjoyinga ku byo tumaze kugeraho, muka data araza turasangira turishima. Ariko hashize umwanya mbona muka data atangiye kunkorakora, atangiye kunkorakora, atangiye gushaka kunsoma nyine, nubona umugore ugushaka ibintu akora nyine ugahita ubibona yuko agushaka. Ndamubaza se ni ibiki, uko mwita mama? Ndamubaza mama ku muntu uri kunkora kunkabaka abana amahoro, ahambwiye uterega mwana wanjye nanjye mba mbikeneye. Uti nubwo nkupasa abantu bagore ariko nanjye mba nkeneye kurongorwa. Uti rero urabona nanjye nta wundi muntu mfite unyitaho, nanjye nkeneye keya, ashaka yuko twongera kuryamana. Ariko mu by'ukuri ndamubwira uti rero mama, ibyo wamfashije kwari ukugira ngo twinjire mu kazi, ntabwo kwari ukugira ngo nawe turyamane. Uri umugore wa papa, ntabwo ngiye ngufata nka mama, numva bino bitagakwiye. Ndamubwira uti ndetse mfite gahunda yuko mu minsi mike ibintu byo kuryamana n'aba bakore ndabivamo. Acyumva mubwiye ko ndi bubivemo abahita ahinduka, arambwiye ati subivamo kubera iki? Mubwira yuko icyo nashakaga yari fondasiyo y'ubuzima kandi yabonetse, yaba we yaba njye twese turakora. Ndamubwiye uti mpamvu yo kuguma nigaragura muri bano bakecuru b'abagore banyonka amaraso, nanjye nkeneye kubaka ubuzima bwanjye nkiyitaho nkitekerezaho. Ndamubwira uti niyo mpamvu nawe ndumva nta mpamvu yo kuryamana nawe, ufite amafaranga ubu, nawe washaka umusore ukiri mutoya, umusore mwiza muryamana ariko atari umwana w'umugabo wawe. Muka data yararakaye arambwira uti ibyo ni ubugoryi, tugura arenzwe ibintu nk'ibyo nyine asa nk'ubinyurira. Arambwira uti byari byiza iyo uguma muri ibi bintu ukakomeza ukagura, tukaba twanashaka n'irindi soko. Ariko naravuze uti hoya, reka mbigabanye. Gusa hashira nk'iminsi wenda mike, hashira nk'ukwezi nkahura wenda n'umugore umwe cyangwa babiri gusa muri ba bakire bakampa amafaranga. Ibyo rero byarakomeje ndangiza kwiga na diplome ndayibona nziza cyane. Ubwo nza kubona umukobwa dukundana, kubera yuko rona rifite amafaranga, nta n'igihe cyashize twahise dukora mariage turasezerana. Nari meze neza rwose, mfite inzu yanjye, urumva naje gushaka umugore. Gusa sinari nzi yuko bya bintu byo gusambana n'abagore batandukanye byanyukamye, byaje kunyukama hahandi. Umugore wanjye niyo umva se ubona bikubwira gute, niyo yampakajana mba numva atanyuze, mba numva namuhaze, numva nshaka guhura n'undi mugore, yaba uwo nguze cyangwa se muri babandi babakire. None rero bro wangiriye inama, ibi bintu nakoresheje tekinike kugira ngo iyi ngeso y'ubusambanyi yanyukamye imvemo, yugahambirwa imvemo, niyubakira umuryango wanjye. Umva mba numva nkunze abagore ku rwego rwo hejuru kandi batandukanye, kubera yuko nyine aribyo nari naramenyereye, guhura n'uyu akanyishyura, ejo nkahura n'uyu akanyishyura, byangiyemo gutyo. Mba numva nta mugore nkeneye gutindana nawe, n'uwo tubana rwose tumaranye imyaka ibiri, ariko mba numva rwose naramuhaze, numva nshaka abandi nshaka abandi. Ariko mu by'ukuri nkurikije uko nari niyizi, nkabona intandaro yabyo ari ubwo busambanyi nishoyemo ndi gukorera amafaranga. Bro ngira inama pe, ndashaka uburyo mfasha iki kintu kimvemo, numve nyuzwe n'umugore wanjye, cyane ko n'umugore mwiza waramubonye, ni igitonore, n'umugore mwiza ateye neza ndetse aranaryoshye pe. Ariko nyine ubwo tukimara kuryamana nk'uyu munsi mba numva namuhaze, ku buryo nshobora kuzongera kuryamana nyuma y'ibyumweru bibiri, ku buryo mbona nawe amaherezo bizansenyera, kuko deja byatangiye kuzana umwuka utari mwiza mu rugo. Ahubwo twicara akambwira ute se iyo umaze icyumweru ntacyo wibwira ubona bimeze bite? Rero shaka ukuntu mfasha, ibi bintu nabigiyemo nzi ko ari ugushaka amafaranga gusa, sinari nzi yuko byangiraho ikibazo gikomeye nk'icyo ngicyo nkabimbata yabyo, kandi ndashaka kubivamo pe. Gusa intandaro ya byose, niba navuga ko nagize muka data mubi, niba navuga ko nagize muka data mwiza, simbizi.